Naririmbye muri korari, tugira umukobwa umwe arwara kanseri, bamuca ibere, ibere barikuraho. Iyo korari twatangiye dukundana cyane cyane cyane, twarakundanaga cyane. Uwo muririmbyi wacu bamuciye ibere kubera kanseri, korari yose habura umuntu n'umwe ubimenya. Amara umwaka mu bitaro kubera kanseri, abo turirimbana bose ntihagira n'umwe ubimenya. Nari sekereteri nkajya nirirwa mushyiraho zeru. Umwaka ushize ntanga igitekerezo mu nama isoza umwaka, ariko mureke Diane tumwirukane muri korari yacu, dore ntakiboneka. Abandi bose bati: "Yego koko yarabuze, mumwirukane." Tumwirukana muri korari aryamye mu bitaro. Perezidante arambwira ati: "Rero reka tujyane iki gipapuro iwabo, tukimushyire, tumumenyeshe yuko atakiri umuririmbyi wacu." Agnès ajya imbere, nanjye mujya inyuma. Tugenda tuganira ukuntu korari yateye imbere mu buryo bw'umwuka, ukuntu duhagaze neza, abaririmbyi bose barimo bagerageza kwitabira, ukuntu umwaka ushize hari abantu mbega. Tugenda tuganira iterambere, ukuntu hari ababonye akazi na perime, ariko twibagirwa ko dufite n'umuririmbyi wacitse ibere. Ntabyo twari tuzi ibyo. Tugeze iwabo na Diane, mama wiwe atubonye atwakirana ubwuzu, ati: "Karibu bana banjye, nabashakaga." Ati: "Umuririmbyi wanyu," ati, "dore enveloppe yampaye," ati, "irimo amafaranga y'umusanzu." Ati: "Ubu numvaga ngiye kuzaza muri korali kubasura," ati, nkabaha amafaranga y'umusanzu. Icyo gihe muri korali twatangaga amafaranga 200 y'umusanzu. Yarazanye rero 2400 bya Diane umaze umwaka mu bitaro baramuciye ibere. Ati: "Nari mbazaniye 2400 by'umusanzu." Ati: "Umuririmbyi wanyu yararembye," ati, "kandi yambwiye ngo mumusengere, aho yaba yarababangamiye hose mumubabarire, ngo kuko arumva atazakira, agiye kuva mu mubiri." Igipapuro ninjye wari ugifite, mba ngihereje Agnès. Agnès aracyanga, kimera inyuma nanye nkajya ngira gutya nakira igipapuro, aracyanga. Acyanze ngishyira mu mufuka w'inyuma, ngitsindagiramo. Turamubaza tuti: "Mama, Diane yararwaye?" Ati: "None se bana ba, ntabyo mwamenye?" Ati: "Disi niyo mpamvu mutamusuye, terega bamuciye ibere, none kanseri yanze gukira, ubu ngubu rwose amerewe nabi." Ati: "Wo namusize noneho narimo ashobora no kuvuga." Amafaranga rega turayanga, tuyanze ararira, ati: "Nimuyakire." Ati: "Mwana wanjye yayamaye arira, ngo yange yagenda atayatanze, ngo ururembo ngo ntiyari kuzarujyamo." Amafaranga turayakira, tugenda tutanamusezeye, tugenda turakaye, twababaye, dutekereza ukuntu dufite umuririmbyi baciye ibere ntitubimenya, akaba agiye gupfira mu bitaro. Tubibwiye bene data bose bararira, kurepeta birabananira. Usoje kurira agasohoka agataha, repetisiyo ihinduka amarira gusa. Ku wa gatandatu Diane arapfa, tujya kumushyingura. Turi aho bamushyingura, nyina aravuga ngo: "Umwana wanjye atarapfa yarambwiye ngo afite korari akunda cyane yaririmbagamo, ngo yarambwiye ngo muzamuririmbire indirimbo y'108 ivuga ngo ngenda umukristo nzahora ndiwe." Murimo mumushyingura, indirimbo batubwiye ngo tuyiririmbe, twese biratunanira kubera isoni, agahinda n'amarira, twibaza ukuntu umuririmbyi ajya mu bitaro akamara umwaka wose tutaramenya ko ari mu bitaro. Kumushyingura birangiye, dusubiye muri repetisiyo ku wa kabiri, muririmbyi umwe atanga igitekerezo ati: "Korari mureke tuyisenye, nta kikimaze, nta kimariye Imana. Nimba turirimba muri korari, umuntu wacu akarwara akarinda apfa ntawe ubizi, tuyisenye." Twese tuti: "Yego, tuyisenye." Bamwe bati: "Turajya muri iriya," abandi bati: "Turajya muri iyi." Korari yacu nuko twayirangije. Kuva icyo gihe kugeza n'ubu nta korari rimwe ndasubiramo. Uwakwereka urukundo twatangiranye, uwakwereka ishyaka twari dufite tugitangira, nta n'uwari gusiba ngo tureke kumenya icyamusibize, usibye gusiba gusa. Bamwe twakoraga itsinda rimucaho iwabo rikajya kumenya impamvu yasibye, ariko turagenda turakena kugeza ku rwego umuntu aremba akarinda ageze ubwo ajya muri koma, amaze umwaka mu bitaro, nta n'akamukaru kacu azi. Iyo korari nuko twayirangije. Hari igihe umuntu atangira neza, bikagenda bishira, bikagenda bishira, bikagenda bishira.